Nitwa Annah wa Kabera. Navukiye mu burengerazuba bw'igihugu, mvukira mu muryango ukundana mbese wishimye, ariko bose baje kwitaba Imana. Uherutse ni mukuru wanjye. Mu gace navukiyemo ntibanzi. Hari byinshi nanjye nahijwe ku buzima n'urupfu rw'ababyeyi banjye. Urugendo ni rurerure kandi ruragoye. Kubaho nta bantu mfite hafi yanjye. Ubushize muri Annah in the Last Side the First Brink series. Mute, bigenze bite kuregeye kuvuga mbwira? Mute, ibi bihe wansizemo ntibyoroshye. Mfashe icyemezo cyo kugenda, niba aho nzajya nzabasangayo simbizi. Wewe kuri aho ngaho urinde? Nitwa Annah, nturutse mu cyaro cy'uburengerazuba bw'igihugu. Reba mu maso ukibona Mubera umutoni kuri iyi monde. No, I can't. That's my hand. Nyobora nk'inkoni. Nari umwana muto cyane, nza gutwarwa n'umugiraneza wari ugiye iburasirazuba. Nagarutse mbonye ubutumwa ntazi neza, uvuga ko buvuye kwa marume mu mujyi utuye Marembo. Marembo ni aka gace urimo. Ubutumwa bwavuga ko mukuru wanjye arwaye kandi ameze nabi cyane, kandi indwara yari arwaye yari mbi. Bavugaga ko iyo ndwara yandujwe n'abamufashe ku ngufu kandi ko yenda kumuhitana. Bahise bashaka uko bantegera ngo njye kwita kuri mukuru wanjye. Kugeza igihe iyo ndwara yaje kumuhitana, nta kundi nagombaga kubigenza. Nagombaga kuza kureba marume, ari nayo mpamvu ndaha. Ariko papa Nera, aba bantu baba bakuye he koko? Umuntu ntuzi yava, ntuzi niyagana. Ariko ngo uyu mukobwa ntabwo tuzashobokana. Nzisubirira iwacu mwese. Buri gihe kukihorana umutima mubi. Kiremwa muntu cyaremwe nk'uko waremwe. Uretse ko abantu batagira amahirwe angana, ariko ntacyo baba batandukaniye. Ahubwo se bakuyeho ubushobozi bwo kugera inaha. Kera papa yari umucuranzi, nahawe impano na mukuru wanjye. Iyo mpano yari gitari ya kizungu. Nabonye nta mafaranga yo kugera inaha, ndayigurisha kugira ngo mbone amafaranga. Ndabizi ko yari kuzangirira akamaro, ariko nari nzi ko marume azamfasha tukajya kuyigaruza, kuko umuntu nayigurishije nabonaga umuhaye amafaranga menshi yayigusubiza. None byose byanze, marume namubuza. Papa Nera,
iyo utangiye ibi ngibi ngiye mpita mbihirwa, reka mbareke nigire no ku kazi. nizere ko uri bumujyane akaba agufasha ku kazi nk'uko twabivuganye nijoro. Mzee, salamu. Urari somane. Yego. Wari ve wawe? Urabishakira iki kundo we nakuzi? Niba ina vie wawe. Ntiyumva, urumva? Ewana, tata we ntabona, urumva? Umusaza ndagaswe nifo. Uzikatari no gucuranga man. Yeah. Ese ubundi worinde ko nakuzi naha. Worinde ubundi. Ntago wamenya man. Je nitwa Cyondo man. Ije muri stare muri zino karitsiye. Harumva? Wewe uruwejo bundi ujejo bundi mani ntago wapfa kumenya. Ngiye nitwa Cyondo. Ndikunyumva neza? Impamvu nitwa Cyondo, mama uburyo yambwiye amateka yanjye. Sibyo? Yari yagiye mu gitaramo kwa Kabera. Sibyo? Amaje kujya mu gitaramo kwa Kabera, aramanuka umunsi imvura yari yaguye. Aramanuka ageze mu kabandi. Hari haguye imvura musaza, urumva? Arangije ibise biramufata, birakubita arumva, ndangije abarambyaye. Ambyarira mu Cyondo, nta zuba, nta twatsi, nta turubana arambuye, urumva? Ewana, nibera mu Cyondo. Atavuga ati uyu muniga wanjye urumva cyase ikigipeti cyanjye. Umva ngomba kucyita Cyondo musaza. Niyo nuko cyo zina ryaje papa. Cyoko urarenze Cyondo we niwe na Cyondo. Urarenze kabisa, nari narabuze n'umuntu uzajya intera story muri izi hudu kabisa mana yanjye. Ahubwo ubanze ngiye kubona umuntu uzajya ubinkorera byataye. Ese ubundi ba muri izi hudu bari bro. Hani iwanjye ndi umwami wawe. Ahubwo we ndagasuje vuba. Ariko se bro, iso na Kabera na gitari y'umukara bahurira. Mana yanjye uyu nguyu ninde mbonye hano? Uramwiyibagije? Nitwa Mayina. Sinakubwiye ko nkwa ugarutse hano gukora iki? Uranyanga ndanabizi, ariko nzahora mu mutwe wawe nk'isereri kugeza igihe uzankundira. Ngamibyo nifuza birimbe
yawe wowe niringiye ni wowe uzansubiza. Frere Jacques, Frere Jacques. Nera ari he ko ataje kunsuhuza? Muririmbire. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. Wow! Ufite ijwi ryiza. Nta gushidikanya, impano ni impano koko. Imana imbe hafi muri ubu buzima. Nakeka uri maso uri kunyumva. Zinga utwawe twose. Sinshaka gusangira nawe umugabo. Mwihaye ngo muri kuririmba. Ejo tuzahurire ku kazi mu gitondo kandi utakererewe na gato.